kuvugana na Rayon Sports neza ibyo nifuje barabimpaye ibyo twumvikanye nuko ngomba kubakinira amezi atandatu ndi umukozi aho mbonye akazi niho ngomba gushyira umutima wanjye wose niho ngomba gushyira ubwenge bwanjye imbaraga zanjye ibyo mfite byose ngomba kubitanga mu kazi kanjye so hano niho mbashije kubona akazi alhamdulillah ndabishimira imana kandi ngomba gukora ibyo nshoboye kugira ngo nshimishe ikipe yanjye n'abayobozi banguze Abaturika Turika
Na mu myitozo ya Rayon Sport ubundi niki mwumvikanye na Rayon Sport dutangire aho ngaho bo ibyo twumvikanye nuko ngomba kubakinira amezi atandatu ndumva ari ibyo ngibyo ibindi ndumva ari private wabonye gute ikipe ya Rayon Sport bon ni ikipe twavuganaga kuva kera na nubu yari gikomeje kumvugisha nubwo na indi hariya so hariya nabaye narangije amasezerano yanjye nubwo bitararangira neza haracyaburamo match ebyiri ngo birangire ariko Everson zaba birangiye kugira ngo mbashe kubona ibyangombwa byanjye ndumva nta kindi kibazo kirimo usibye ko navugana na Rayon Sport neza ibyo nifuje barabimpaye so nibindi biri kugenda neza ndakeka muri iki cyumweru biba birangiye byose inshallah ariko hari warukomaje kuri iyo kipe yo mu gihugu cya Oman tubwire neza situation yaho byagenze gute nicyatumye naza niyo mikino ibiri itararangira situation yari imeze ite neza muri rusange ari muri Oman ni kipe nagombaga gukinira amezi atandatu ariko ntabwo yarangiye neza kubera ko hari ukuntu bakina hari ya shampiyona yabo hari ukuntu bakina mu mapule na mapule haba ariho pule enye so muri buri pool havamo hagomba kuvamo ekipe ebyiri ya mbere n'iya kabiri kugira ngo zikomeze mu yindi level so iyo utagize amahirwe yo kuza muri izo ebyiri za mbere urumva ko ekipe yawe aho ngaho shampiyona yanyu birangiye hakomeza yandi yabaye abiri ya mbere mu mapool niyakomeza mpaka babonyemo ebyiri ziri buzamuke ko ngira yandi muri deuxième division so ubu ngubu ekipe yacu na cyizere twari dufite cyo nubwo twari gutsinda matches zari zisigaye ntago twari kugira ntago twari kubona iyo chance yo kujya mu makipe abiri ya mbere twe byari byamaze kurangira kuko baturushaga amanota menshi naje nje nsabye uruhushya nje mu hari ibibazo nari mfite muri famiye ariko dusanga nubwo nasubirayo nkuko twavuganye ni nkaho twari kuba turi kwica tike kuko ntacyo nari kubamarira nubwo twari kuzitsinda izo make ndumva ntacyo byari kutumarira navuganye n'umutoza byose mbwira ko igihe niki ni igihe cy'uko nanjye nakora nkashaka ikipe kubera ko arabizi ko mercato yo mu kwa mbere ari ngufi arambya nta kibazo nambwiye ko ni nkomeza gukina izi match enye nasanga narakererewe gushaka izindi kipe kandi izi match nta kamaro zifite yaba zifite akamaro nari kuzirangiza navuganye nabo mu nzira nziza baranyemera yuko nashaka indi kipe mu kwa mbere nkagenda so ndumva asigaye izo match ebyiri birangire bahite bamereza ibimenuza dokima zanjye kubera iki wenda mutakomezanyije wenda byarashobora ko ikipe zari buzamuka ariko mugakomezanya no mu myaka iri imbere bon hariya byo baranshakaga cyane sana cyane cyane kabisa ni ikipe twaganiriye tugera no ku bintu bitari bito twavuganye ibintu byinshi ariko
bitewe na level ya championa bitewe n'ukuntu nabonye championa yabo itari professionnel ukuntu cyane so hari ibintu nabonaga mu myitozo cyangwa se muri match bikambabaza kuko nge ubundi ukuntu nteye nago nkira amafaranga mbere cyane ngiye cyambere mba ndeba kariyeri yanjye kuko kariyeri yanjye iracyari ndende so nciza amafaranga imbere hari ibyo nshobora kubura muri future yanjye kandi nagombaga kubibona mbimerita niyo mpamvu narebaga nkabona hano nta kintu byamarira vomye ko nareka kureba amafaranga nkabanza nkakora nkareba ko nabona ibindi byiza muri future yanjye mu gihe gito kiri imbere inshallah ni nk'ibiki mwabonaga wenda ubona bidasanzwe bitari nko muri championa yacu Bon hari ibintu nabonaga byambabazaga kubera ko hari ya hafi y'abakinnyi bose n'abakire urumva Omani murabizi n'igihugu gikize so hari ukuntu umuntu yafite amafaranga menshi nk'abariya barabaye mu mafamiye nyine nta pressure baba bariho ushobora kujya mu myitozo mufite match nk'ejo ugasanga mu myitozo aje nk'abakinnyi icumi mufite match ejo urumva nk'abakinnyi twamenyereye kuza mu myitozo twuzuye hakabaho rigueur urumva ko biba bitubabaza bigatuma dutekereza ibindi so byabaye nk'ibinki ntege ukuntu niyo mpamvu nanze no kuvugana n'amakipe hariya hari nayo muri Premier Division yanshakaga kandi akomeye ariko bitewe n'ukuntu nayabonye mu match twakinyeza nka Coupe de la Paix hano nabonye ari amakipe asanzwe numvaga nashobora gukomeza hariya na nibwo nafashe umwanzuro wo kugaruka mu rugo mbanze nkore mu rugo ndebe yuko nabona indi kipe nziza ishobora kungeza mu byo nifuza muri kariyeri yanjye wenda kariyeri yawe nyuma y'amezi atandatu urayibarira hehe hari andi ma contact baba barabonye natari nayo muri Omani ku buryo uvuga uti ino championnat ya hano nirangira nzahita nkomerezaho Bon nari mfite amaofre menshi usibye ayo ngayo uretse ayo ngayo muri Omani nari mfite amaofre yo muri East Africa mu maclub menshi yo muri Kenya haba muri Tanzania nari mfite contact nyinshi haba muri Zambia ariko still na si ukuvuga ngo Omani navuye kubera ko nta mafaranga ahari amafaranga nabonaga nahaga ari amafaranga makeya ariko nahisemo kutareba amafaranga njyewe umwanzuro navanye hariya ni ukugaruka mu rugo ayo mezi atandatu nkabanza ngatuza ku mutima nkakora akazi kanjye neza kuko urabizi iyo uvuye hano ukongera ugasubira aha urumva hari igihe biguperturba mu mutwe so hari ukuntu ugomba amafaransa akubwira pour mieux sauter ugomba kurekira gato so njye nabaye nk'urekiye gato kugira ngo nzasote neza ubwo twaguherukaga inaha mwari muje mu kipe y'igihugu Amavubi hari ibibazo bitari byakemutse ubu ikipe Mvubi irongera gusubira mu marushanwa mpuzamahanga byaba byarakemutse ikibazo cyaba rufite mu ikipe y'igihugu bon njyewe ikibazo nari mfite mu ikipe y'igihugu ntago ntacyo nakivugaho kubera ko ni ikibazo buri munyarwanda azi ndakeka njye nta kintu nabivugaho kuko ntago mbizi nta kintu mbiziho noneho rero usanze Lyon Sport iri ku mwanya wa kabiri muri shampiyona y'ikipe ya mbere ya APR aho zikinira barusha amanota ane intego zawe wumva uzanyemo ni izihe uranateganya gutangira gukina ryari wenda muri shampiyona ku buryo buhoraho icyo navuga njyewe ndi umukozi aho mbonye akazi niho ngomba gushyira umutima wanjye wose niho ngomba gushyira ubwenge bwanjye imbaraga zanjye ibyo mfite byose ngomba kubitanga mu kazi kanjye so hano niho mbashije kubona akazi alhamdulillah ndabishimira imana ibindi byo kuvuga ngo APR ni ex club yanjye ibyabo ubu ngubu ntago bindeba ngendeba ikipe yanjye kandi ngomba gukora ibyo nshoboye kugira ngo nshimishe ikipe yanjye n'abayobozi banguze